Nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa igihe cyo kubaha no kwisi kirashize Nimuboneze imitima yanyu yomatane na Kirisito Gakondo nziza twateguriwe nawe nimaze gutungana Twongeye kubasuhuza mwese baduteze amatwi abakunda ikiganiro cyacu ibihe tugezemo Ni ikiganiro mukomeza gutegurirwa na bene so abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi Nge mukunda kukibanamo nkaba nitwa niyo byiringire Ernest tubahaye ikazi rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ni ikiganiro gifite insanganyamatsiko itubwira ngo itunda rikungahaye kurusha ayandi pomme pomme ni itunda ryiza ubona nubwo benshi batariha agaciro bakumva ko ari itunda rya kariya bakire bakumva ari itunda badakwiriye kubona ariko mu bushobozi buri wese afite akwiriye kubiha agaciro akamenya ko iryo tunda ryamugirira akamaro ariko nta yindi mpamvu ahubwo no kugira ngo buri wese yigirire akamaro akagirire mugenzi we rero iri tunda n'iryo dushaka gusobanukirwa hamwe nta kindi cyabitera impamvu twiga ibi byose impamvu tukumva twiriye kubisesengura n'ubutumwa bwiza bugomba kugirira umuntu akamaro ubutumwa bwiza rero butera umuntu kwigirira neza ni musoma mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka page yaho ya 83 ni mu iki kinyarwanda bavuzemo amagambo avuga ngo turamutse tubonye uburyo twakwikurikirana tukamenya ibibazo bijyaniranye n'indwara zinyuranye ziriho tukamenya ikizitera Icyo umuntu yakora ngo zitamufata nuko yakora ngo azivure ziramutse zimufashe twaba twigirira akamaro Niyo mpamvu mu kukurikirana ubutumwa bwiza kumva hari icyo umuntu bwamumarira akwiriye kumenya ngo uburyo Imana iradukunda itugirira neza yaduhaye byatugirira akamaro ikiba gisigaye no kugira ngo mwene muntu abishyire mu bikorwa Niyo mpamvu muri icyo gitabo bavuzemo amagambo menshi yerekana ko umuntu akwiriye kwigirira akamaro akwiriye kwiyitaho ubwe akita ku bashinzwe akita ku muryango we abamuzengurutse abagize akamaro mu isi ariko abayobowe n'Imana kuko si ibintu umuntu yakwihitiramo ngo abishobore Niyo mpamvu kuba mu isi akeneye kugira akamaro akagirira na bagenzi be rero Mu bwenge bw'Imana ntago burondoreka kuko Imana iradukunda ifite kugira neza kwinshi yaduhitiyemo ibyatugirira akamaro kandi byinshi bikomeye niyo mpamvu dukwiriye guhitamo ibyiza muri uyu mugambi w'Imana mu kudukunda kwayo Imana yaduhitiyemo ibintu byinshi kandi byiza Imana yahitiyemo kurema umuntu mu bushobozi bwayo butarondoreka yatondekanyije ingingo z'umuntu ku buryo buri wese Imana imuzi yemwe mu gitabo cy'imigani ho baravuze ngo n'agasatsi kari ku mutwe we Imana irakazi ubwo namwe nimwumve kuba Imana ituzi ityo nuko hari icyo yifuza kudukorera hari icyo yifuza kudukoraho niyo mpamvu mu bwenge bwayo nibwo bwazihaye gahunda buhereza gahunda ingingo za buri muntu izarizo zose haba mu gukora no gukorerana Imana irabizi uko izo ngingo zikurikirana iyo hagize urugingo runanirwa umurimo warwo niyo niho muzabona umuntu yatangiye kugira indwara izindi ngingo nazo zikorana narwo zimererwa nabi niba hari urugingo rurwaye ku muntu ubwo bivuze ngo niba umuntu arwaye umutwe ajya yumva babara akababaruri umubiri wose nyamara ariko yarwaye umutwe gusa namwe nimurebe umuntu arasitara agasitara kwino ariko amaso akabari yarira mbese buri rugingo rwarirwo rwose rw'umuntu rurakorerana kandi ingingo zazo zose zirakorerana ku muntu niyo mpamvu no mu butumwa bwiza
cyangwa se abantu bamenye Imana bakwiriye kumenya ko umuntu wese ari urugingo rwa mugenzi we. Niba ubonye umukene, niba ubonye ushonje, niba ubonye umuryango utameze neza, umugabo n'umugore batameranye neza, jya umenya ngo burya izo urwo n'urugingo rwawe, nawe ntago wakagombye gutuza niba waramaze kumenya ubutumwa bwiza, niba warasobanukiwe Yesu Kristo, ukwiriye gukora ibishoboka byose kugira ngo byibura nawe umenye ibyakugirira akamaro. Rero muri uwo mugambi w'ubutumwa bwiza, muri gahunda ya Rurema, buri rugingo rwose rufite ibyo kurya rushinzwe cyangwa se rwihariye. Niyo mpamvu nuko mu rukundo rw'Imana yahaye ingingo zimwe na zimwe guhurira ku ntungamubiri, ikindi nuko hari ibyo kurya binyuranye ku moko ariko bigahuza umurimo. Ntabwo Imana yarekeye aho gusa, ahubwo yateganije gahunda yagombaga kuzakurikizwa. Mu kurema umuntu, Imana yateganyije gahunda igomba kuzakurikizwa. Icya mbere, umuntu Imana yamuremeye kandi kuri gahunda agomba gukurikiza, yagombaga kurya. Icya kabiri, yagomba gukora ariko akaruhuka, ariko akoresha amaboko ye. Icya gatatu, yagombaga kororoka. Ngibi ibintu Imana yari iremeye umuntu kugira ngo byibure uyu muntu azanezerwe. Rero birakwiriye kugira ngo umuntu wese wahisemo ibyamugirira akamaro, umuntu wese wahisemo uko agomba kubaho, uyu muntu abeho ubuzima bumunejeje. Iri tunda rya pomme rero rekaba ryo twigarukiraho. Pomme irakungahaye cyane cyane kuko ifite intungamubiri nyinshi, yemwe ikaba ikungahaye no kuri vitamine zitandukanye. Twavugamo nka A, vitamine B ya mbere, vitamine B ya kabiri, vitamine B ya gatandatu, ndetse na C ikaba ikungahaye no kuri vitamine B. Ifite imisemburo ikoresha ingingo neza. Iryo tunda rero rishobora gukiza indwara ya bita macinya, nubwo isa naho imaze gucika, ariko mu nkambi cyane nk'abantu ba mu nkambi ikunda kubamo. Iri tunda rero kurikoresha ku bantu bahuye n'icyo cyorezo bajya bakira cyane. Iyo uririye rihanagura amara neza rikayanoza. Iyo iri tunda ririwe riba rikungahaye kandi rigakora umurimo munini mu mubiri w'umuntu. Iyo iri tunda ritinze mu mara riba riri gukuramo imyanda n'amazi mabi, ririnda umuntu kuribwa ingingo. Umusemburo wo muri pomme utwika imyanda yibumbiye hamwe. Rero pomme irakenewe ku bantu barwaye indwara zo mu gifu, igira akamaro ku bantu baribwa mu mpyiko cyangwa se indwara y'umutima cyangwa kubyimbagirana umubiri. Irakenewe ku bantu bafite amaso akennye n'abantu bagushijwe agacuho n'imirimo bakoresha intekerezo, ibyo bajya bita ngo stress, dore ko naryo rimaze kuba nk'ikinyarwanda. Wa muntu ukora akananirwa, wa muntu ufite umunaniro wo mu bwenge akeneye iri tunda rya pomme. Iyi pomme ntabwo arahigarukira gusa, ahubwo ibyo gufasha mu bwenge bikoreshwa n'ubukungu ifite mu myunyu mwimerere yitwa arsenic. Impamvu iri tunda rikungahaye ku gufasha ubwenge cyangwa se intekerezo, rikize ku musemburo witwa arsenic. Rero uyu ni umusemburo cyangwa se ni umunyu mwimerere ufite akamaro ko kwica imyanda yibumbiye hamwe, ikarema iyo myanda iyo yibumbiye hamwe irema ibibyimba cyangwa se kwipfundikanya kw'amaraso. Rero uyu musemburo ukomoka muri pomme, ariko ukaba ufite akamaro ko kwica iyi myanda kugira ngo umuntu aba atarwara ibibyimba byo mu mutwe cyangwa se bimwe bijya mwumva umuntu akaba yagira kurwara kanseri ariko bikomotse ku bibyimba byo mu mutwe. Iyi pomme kandi irakungahaye ku bantu bajya bagira ikibazo, ukumva umuntu hari indwara zigwiriye, indwara bajya bita stroke cyangwa se gucika kudutsi duto two mu bwonko, umuntu akaba yakwikubita hasi ukumva ngo arapfuye, ariko bikomotse kuri izo ndwara. Rero iyi pomme ifite akamaro cyane, kuyirya kuyikoresha byakurinda indwara nk'izo ngizo. Hari ikigomba kwitonderwa cyangwa se icyo umuntu akwiriye kwitaho cyane, iyi arsenic cyangwa se uwo munyu mwimerere, iyo ibuze mu mubiri
hari ibintu bigaragara cyangwa se ukabyibonaho cyangwa se nawe mugenzi wawe ukaba wamubonaho. Icya mbere, uruhu rw'umuntu rurirabura cyangwa se ku ijosi no ku ntugu, ugasanga umuntu asa naho yagize umubiri ukanyaraye, usa naho uri ibintu bisa n'ihari ibiheri bivuvuka, wakora ukabona habaye umweru. Ni ikimenyetso cya mbere kigaragara ko arisenike ibuze mu mubiri. Inyama ziripfundikanya, gucumbagira ukuguru, ukabona umuntu agenda asa n'utera itako ngo byantunguye, ngo nagiye kumva numva ikintu kiramfashe mu itako. Nta kindi kiba kibiteye, nuko uwo musemburo ushobora kuba utawufite mu mubiri, cyangwa se ukumva n'ukuboko kwahagutse kukananirwa gufata. Ibyo mujye mumenya ngo burya uyu musemburo wabaye mucyo mu mubiri. Kugira ibinya no gutakaza ibitekerezo, umuvurungano mu gifu, impagarara zo mu mutima, gukoresha nabi, gukora nabi kw'impyiko, indwara z'uruhu, guhorana indwara y'umuruho cyangwa se umunaniro, guhomeka mu buryo buruhanije, gutonekara ingingo zikanabyimba, hamwe n'ibindi byinshi rero byatumye ritunda ryitwa umwamikazi mu yandi matunda. Mu ndimi z'amahanga bo baravuze ngo ni rene de frui. Babonye ubwiza bwaryo, babona uko rikungahaye, bituma bavuga bati ni umwamikazi mu yandi matunda. Rero pomme ifite n'indi myunyu mwimerere myinshi. Uramutse usesenguye ibyayo, umutobe wa pomme ni ikinyobwa gitera kugarura ubuyanja. Uwo mutobe utera ubwonko kugira umutuzo. Abaganga bashinzwe indwara zo mu mutwe benshi bakunda kuzitegeka abarwayi babo. Rero birakwiriye kugira ngo iyi pomme ntigiboneka rimwe na rimwe ngo wumve yuko ari itunda ry'abakire. Oya, ahubwo ni itunda buri wese nawe yategura rikamugirira akamaro. Si ngombwa ngo urye menshi, bigukundiye wakoresha nka pomme eshatu mu cyumweru. Uba wigiriye akamaro, ubufashije ubwonko bwawe, uba wungutse vitamine z'ubwoko bwinshi, harimo nka vitamine A, B ya mbere, B ya kabiri, B ya gatandatu na C ndetse na E. Urumva ko ubukungahaye kandi ukabubonye umwimerere, umunyu umwimerere bita arisenike, ushobora gutuma ukingirwa ibibyimba bya kanseri, cyane kanseri zo mu bwonko. Rero birakwiriye kugira ngo iri tunda natwe rigere riboneka ku meza yacu tutari hariye bamwe, ahubwo buri wese ajya bihitamo. Twifashishije igitabo bita Delice de Potage ndetse n'icyo bita Guide des Aliments. Birakwiriye rero ko buri wese ahitamo neza kandi agahitamo ibyamugirira akamaro. Reka Imana ikomeze kuba hafi yacu kandi ijye iduha ibyatugirira neza, iduhe guhitamo n'ubutumwa bwiza bizatume tugira amaherezo meza. Imana itwambike iyo mbaraga, twese tubisabirane ngo Imana ibiduhe mu izina rya Yesu. Nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa, igihe cyo kuba hano ku isi kirashize. Nimuhe neza imitima yanyu yomatane na Kirisito, gakondo nziza twateguriwe nawe ni maze gutungana.